neza bafite akazi bishimiye kandi bakorera amafaranga abantu batunzwe n'impano zabo. Ari akina mu batarengeje imyaka 10 yatwaye igikombe, yatwaranye na bagenzi be igikombe. Mu mwaka ushize ubwo twari tumaze kumuzamura nabwo agiye mu batarengeje 13 yatwaye ikindi gikombe cye cya kabiri mu irushanwa ryabereye Nyamirambo. Abenshi barabizi ku itariki 6 z'uku kwezi atashyemo nabwo yari yatwaye ikindi gikombe cya gatatu. Nuvuga buri mwaka yatwaraga ibikombe. Umupira yari umwana w'umunyempano cyane, neza bafite akazi bishimiye kandi bakorera amafaranga abantu batunzwe n'impano zabo. Ubwo duherukana nari namusabye yuko yashyiramo imbaraga akazajya akora personal training iziwe kugira ngo muri rusange nari namusabye yuko yashyira imbaraga ku giti cye akazajya akora imyitozo cyane kugira ngo abashe kwimprovinga vuba azagere kure. Mu by'ukuri Byiringiro Samuel, izina ni muntu, izina ni rya nyiraryo, yitwaga Byiringiro Samuel, n'ubu kandi niko akitwa. Ibyiringiro bye rero afite nibyo kujya hariya iwacu mu ijuru. Kandi nanone ijambo rya Samuel ni ijambo ry'ubuhanuzi, ni ijambo ry'umuhanuzi w'Imana. Rero uyu mwana afite n'amazina meza cyane, kandi mu mazina ye cyane cyane icyo nshimira Imana nuko yamurinze mu buto bwe, yamurinze mu bwana, aho agereje aho ngaho mu myaka 13. Niyo ngiyo Imana yamugeneye kugira ngo abe muri ubu buzima bw'iyi si. Ntabwo rero yari yakabonye ibikomeye cyane. Imana ishimye kumuhamagara atarabona ibintu byamujyana kure yayo. Mu mateka y'uyu mwana wacu yari umwana mwiza, yari umwana ubana n'abandi, yari umwana ukorera Imana, yari umwana Imana ireba. Burya reka mbabwire, umusaruzi yagiye mu murima asarura ibyeze. Yego, ntabwo ashobora gusarura ibitarera. Rero Imana imubonyeho imirimo myiza, yahisemo kumukura muri iyi si yanduye, ihitamo kumukura muri iyi si ataranduzwa n'iyi si. Hari ijambo ritubwira ku muhanuzi Enoki. Enoki yagendanye n'Imana imyaka 300 n'indi. Imana ngo ibonye kuntu agendana nayo, agendera imbere yayo, Imana ihita imwimura imujyana mu ijuru adapfuye. Imana ishimwe. Uyu mwana wacu natwe nk'ababyeyi be turahamya neza yuko data wa twese yamwakiriye mu bwami bwe. Agiye kuba ari hari aruhutse, kandi natwe igihe hariyo azaba dutegereje, kuko inzira yacu ni iyi. Yobu ni wavuze amagambo meza 14:14 aravuga ngo naho umuntu yapfa ariko azongera abeho. Haleluya. Ntabwo nigisha mu mbabarire, ndashimira umushumba. Ijambo ry'Imana, umwuka w'Imana yamuhaye kutugezaho ryadufashije cyane. Umubwiriza nawe gatatu niwe wavuze ngo hari umunsi wo kuvuka akabaho n'umunsi wo gupfa. Ariko umuririmbyi aravuga ngo urupfu ruzatwinjiza. Ni inzira tunyuramo, twese tuzanyuramo, n'abatubanjirije banyuzemo. Ni inzira, ni irembo ritujyana iwacu mu ijuru. Pawulo yaravuze ngo twebwe iwacu ni mu ijuru, ntabwo ari hano mu isi. Isi nta gakondo tuyifitemo. Rero umwana wacu rwose, babyeyi bavandimwe inshuti, ntimubabare. Umwana wacu ntabwo yagiye habi, agiye aheze kandi tuzamusangayo.
munezerwe mwishime nubwo mwarira ariko mwihangane. Rero murakoze, umwanya n'uyu nguyu n'umwanya no gucunguza uburyo umwete ibigwi navuga ku mwana wacu n'umwana mwakiriye mubayo kandi nta cyaha, yabanaga n'abana bose amahoro, yabanaga n'abantu bose amahoro, n'umwana utasuzuguraga, n'umwana utagayishaga ababyeyi, n'umwana wari mwiza. Imana imwakiriye mu bwami bw'ijuru, Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane. twari tumwitezeho byinshi. yakuze ari umwana ugira ishyaka akiri muto cyane. Benshi babaga bazi yuko ari umwana ugira amahane, kuko iyo mutumvikanaga ikintu mwarasereraga mu marira menshi, ariko njyewe nabibonagamo ubutwari no kuba umugabo no guhagarara ku cyo yashakaga. Kandi ababyeyi muri hano murabizi, umwana ukubagana cyangwa se umwana uri active mu bintu bigiye bitandukanye, cyane cyane iyo ari umuhungu, niwe mwana ufite ubuzima bwiza. Yari umwana w'umunyempano cyane, nkanjye urubyiruko muri iki gihe nzi ko abantu babayeho neza, bafite akazi bishimiye kandi bakorera amafaranga, abantu batunzwe n'impano zabo. yakinaga umupira, ubwo duherukana nari namusabye yuko yashyiramo imbaraga akazajya akora personal training ziwe, kugira ngo nubwo agira imyitozo yo mu ikipe muri rusange, nari namusabye yuko yashyira imbaraga ku giti cye akazajya akora imyitozo cyane, kugira ngo abashe kwimprovinga vuba azagere kure. Mu by'ukuri ntago ibyo umuntu yiyumvamo aka kanya yabisobanurisha amagambo, gusa God's timing is always perfect, even if it doesn't match our schedule, cyangwa se igihe cy'Imana nicyo gihora ari cyiza gikwiye, nubwo kidahuye n'icyacu twebwe twipangira cyangwa se n'imigambi yacu. Turamukunda kandi tuzakomeza tumukunde. Ntabwo byoroshye kubona icyo umuntu yavuga, ariko abavandimwe nibakomere kandi bihangane. Dufite ibyiringiro ko nyuma y'urupfu natwe tuzongera kubona abacu twabuze. Mukomere rero, Samuel muzamubona, ibyo byiringiro dukomeze tubigire.
tugiye kwakira uhagarariye ubuyobozi bw'ikipe ya APR ariko by'umwihariko akademi uyu mwana yitorezagamo. Uhari wateguwe ndabona SG cyangwa se umunyamabanga yahageze, naze atange nawe ubuhamya nk'umurezi wamureraga umunsi ku wundi. Nitwa Philbert Hagengimana, ndi umunyamabanga mukuru w'ikipe y'Intare FC, ariko nkaba nshinzwe by'umwihariko guhuza ibikorwa by'amarerero ya APR FC, ari nayo Byiringiro yabarizwagamo, yitorezagamo, yigeragamo gukina umupira kimwe na bagenzi be. Uyu mwana twamwakiriye afite imyaka 9, ari mu bana twatangiranye, ariko iyo myaka yose tumaranye kugeza igihe Imana ibishimye ko ikivi cye cyusirizwaho, yaranzwe n'ishyaka nk'uko mukuru yabivuze. Yari umwana rwose utanga icyizere cyo kuzaba umukinnyi, cyo kuzaba umugabo. Tujya dukunda kubivuga iyo turimo tubaganiriza, tuvuga tuti nibyo twese turiga gukina umupira, turi abana 200, ariko siko twese tuzawukina, ariko byibuze umupira ushobora kudufasha kuzaba abandi banyarwanda babereye u Rwanda mu bindi bitandukanye tuzagenda tujyamo cyangwa tuzagenda dukora. We rero uburyo yatangiye, uburyo yagendaga azamura urwego buri mwaka, byagaragazaga neza rwose ko ari umukinnyi uzabigira umwuga, ari umukinnyi umupira uzagira icyo ugezaho mu buryo bugaragara. Ibyo yakoze muri icyo gihe tumaranye byo ubwabyo birivugira. Ari akina mu batarengeje imyaka 10, yatwaye igikombe, yatwaranye na bagenzi be igikombe. Mu mwaka ushize ubwo twari tumaze kumuzamura nabwo agiye mu batarengeje 13, yatwaye ikindi gikombe cye cya 2 mu irushanwa ryabereye Nyamirambo, abenshi barabizi. Ku itariki 6 z'uku kwezi atashyemo nabwo yari yatwaye ikindi gikombe cya 3. Nuvuga buri mwaka yatwaraga ibikombe. Ikindi kirenze ku ibyo ngibyo, muri iryo rushanwa twarangije ku itariki 6 yatwayemo igikombe, bari batoranyijemo abana bahiga abandi impano. Mbese abana bo mu mujyi wa Kigali bafite impano gusumbya abandi, barabatoranyije kugira ngo buri gihe mu biruhuko bikuru cyangwa se n'ikindi gihe habonetse umwanya mu mpera z'icyumweru mu weekend, abatoza b'ikipe y'igihugu bajye baza kubakurikirana, bafasha mu myitozo mu buryo bwo gutegura ikipe z'igihugu zo mu byiciro bito. No kuvuga we bari bamutoranyije mu bo bagomba gutegura mu bazakinira ikipe y'igihugu y'abatari imyaka 15. Gusa nk'uko mukuru abivuze, twebwe turapanga nk'abantu, ariko Imana niyo ifata umwanzuro. Biraryana mu mutima, birumvikana, ariko nta kundi no kubyakira. Mukomere, umuryango ubuze ibyiringiro, igihugu kibuze ingenzi, ariko natwe nka APR FC tubuze umuntu tutabona uko duhita dusobanura muri aka kanya. Twese dukomere kandi dukomerane. Murakoze. Murakoze cyane, Imana imuhe umugisha. Reka twakire uhagarariye ikigo yigamo nawe atambuke atanga ubuhamya. Yesu ashimwe. Mazina yanjye nitwa Muhere Flavier, ndi umurezi muri groupe scolaire Tenga ya mbere. Byiringiro Samuel yari umunyeshuri mu ishuri ryanjye, mbere karastica cyangwa se titireri. Kuva nyine muri uyu mwaka Samuel uko iminsi yagendaga ishira batwatangirana, hari iterambere nabonaga yagendaga azamuka mu myigire, dore ko na papa we
yavuze ati rero tica ujye umumurikiranira by'umwihariko. Kuva icyo gihe Samuel yatsindaga kuko nko muri iki gihembwe dusoje cya kabiri yari yabaye uwa gatanu niba atari uwa gatatu n'uwa gatanu muri batanu ba mbere yari arimo. Urumva ko yari umunyeshuri ukurikira tsinda imibare cyane bw'abantu benshi nzi ko ibagora ariko yahitsindaga. Samuel rero iruhuko ridashira, Imana ikwakire mubayo, umuryango wihangane uko pasiteri yabitubwiye. Urupfu rurababaza ariko nyuma y'ijambo yatwigishije njyewe nakomeye, nanjye ntari ntanegekaye ariko nakomeye bitewe n'uko yatubwiye ko ntabwo yapfuye ahubwo yasinziriye kuko hari ibyiringiro, hari icyizere ko azazuka. Famille Samuel rero mwihangane kandi mukomere. Arakoze cyane umurezi, umubyeyi wamukurikiranaga umunsi ku wundi. Reka duhamagare uhagarariye umuryango Faustin igere hafi. Hari n'undi muntu wasabye kugira icyo avuga uhagarariye fondasiyo ikorera Nyamirambo, nawe niba arimo hafi anyegere kugira ngo twakire ubutumwa bwe nk'uko yari yadutumyeho ko afite icyo ashaka kuvuga. Yegere hafi aze guhita akurikira. Haleluya. Sashimwe. Natwe nk'umuryango wa Kabuye rwose twumvise inkuru itari nziza, idashimishije, turababara ariko twumva ko ariko bigenda kubera ko umubwiriza yaravuze ngo hari umunsi wo kuvuka n'umunsi wo gupfa. Ubwo rero twamaze kubyumva, twumva ko ari ko bigomba kumera kuko niyo nzira ya twese, ariko twageze inangaha. Ubwo ikintu kinteye mbese ibyishimo nababonye rwose, turababona twumva turishimye kuko twabonye ko dufite inkoramutima z'abavandimwe, kubera ko nakomeje kumva rwose amagambo bakomeje kuvuga neza ukuntu uyu mwana yitwaye, nabyo biranshimisha. Ariko nk'abavandimwe, inshuti, nabonye ukuntu rwose mwaje kwifatanya natwe, biranshimisha rwose. Ni ukuvuga ngo mu muryango twishimye, twabonye ko rwose muri abantu b'inkoramutima. Nuko rero natwe ntabwo navuga menshi kubera ko ibi ngibi ni inzira ya twese, ariko ikintu rwose cyadushimishije namwe mugomba kugenda rwose mwishimye, nuko twabashimiye nk'umuryango wa Kabuye. Murakoze. Mubyeyi arakoze, Imana imuhe umugisha. Uwo nari mvuze wari wasabye kugira icyo avuga nanyarutse. Murakoze. Nitwa Peter, nkorera umuryango wa Shell Silver Foundation ukorera hari Nyamirambo, aho uno mwana yabarizwaga yahiturizaga kubyina. Mubuze muvuga ko afite impano nyinshi, nibyo koko afite impano nyinshi kuko yari azi kubyina cyane, azi no gukina umupira. Gusa kenshi yadusabaga uruhushya tubwira ko agiye gukina umupira, yabaga ari mu mupira cyane kubera ko niwe yakundaga cyane, ariko ntabwo byari bibujijwe ko ari umuryango wacu wa Shell Silver Foundation. Rero muranyihanganira gatoya, umuntu uduhagarariye ntabwo yumva Ikinyarwanda kandi ndabizi bari kuri kodinga, ndashaka kuza kumwohereza iyo video kugira ngo abone ko ubutumwa yamaye yabugejeje hano kwa Samuel. So thank you. I come on behalf of the Shell Silver Foundation. The
they sent me to bring the family of Pierre Samuel this envelope. It's not easy to raise the child, but be strong and stay safe. God bless you. Thank you, Shields Living Foundation, for your best cause for here. It's a good fertilization every child in your foundation. Thank you, Shields Living Foundation. Murakoze cyane rero, uyu ni umubyeyi babana mu buzima bw'umva, twebwe tuba dufite gurupe z'ababyeyi, bohereza umwe mu bakorera muri foundation, bakohereza n'umubyeyi kugira ngo aze arebe umubyeyi w'uwo mwana kugira ngo nawe abone ko bari kumwe ataba ari wenyine. Nawe yaza kugira icyo ababwiraho, ariko foundation nyine yanumwe ngo mbabwire mwihangane, mukomeze mwihangane. Ni igihombo gikomeye kuri twebwe nka foundation, ni n'igihombo kandi ku muryango wanyu ubuze umwana, kandi ku muryango wacu. Murakoze. Nasabaga rero kugira ngo nze gusaba papa wa Samuel niba na mama hari gift bamuhaye kugira ngo nze kumuha. Na mama w'umwana nawe bazana kugira ngo nze kumuha impano bamuhaye. Murakoze. Nanjye nk'umubyeyi waje uhagarariye abandi babyeyi barerera muri Silver Foundation, ndabwira ababyeyi ba Samuel, mukomere mwihangane, natwe tubuze umwana kubw'umwihariko yari inshuti y'umwana wanjye, niwe wamukururaga ati tugende no kubyina, ariko mukomere kandi mwikomeze ku mwami Yesu, niwe udufite mu kiganza cy'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Imana ibaho umugisha. Ikindi nababwira ngo musome Zaburi 91 ivuga ngo uba mu rwisho rw'isumba byose azaguma mu gicucu cy'ishobora byose. Tugume mu gicucu cy'uwo mwami, ibindi tubiharira umwami wacu. Murakoze. Murakoze. Reka nsabe n'ubundi mubyeyi yegereye hafi agume hano, naho dusoreje kumva ubuhamya. Havuga byinshi, ariko kubera igihe turagenda tubikoresha neza. Samuel yari umwana wacu twese, nanjye yari umwana w'inshuti y'umwana wanjye Ganza, bakinanaga hariya mu kademi. Nawe warebye ifoto ahita ambwira ngo uyu mwana turakinana. Nawe ejo yiriwe atameze neza kuko yabuze umuvandimwe. Mwakoze. Turabashimiye kumwaje kudufata mu mugongo. Samuel twese twamukundaga, ariko Imana yamukunze kuturusha, yamwisubiza nk'uko bigenda. Nta muhinzi usarura ibiteze, ngo ku Mana yabonye ari cyo gihe cyo gusarurwa. Imana ibane natwe. Ihangane kandi bakomere. Imana ikomeze umuryango, inshuti, abavandimwe, itorero ndetse n'igihugu muri rusange. Murakoze cyane rero. Reka dusabe abagomba kudufasha begere hafi badufashe, abadiyakoni bari hafi baze badufashe, twinjire mu mwanya tugiye gusezera. Badufashe kugira ngo izi ndabo zegere. Yesu ni ugira amahoro meza, urupfu n'ibyago ni ubisinda, abashaka ubugingo budashira, ni mu mwizigira za
muze mwese muze mwese dushengere mwijuru tuzimana n'umukiza muze mwese muze mwese dushengere mwijuru tuzimana n'umukiza ugira mahoro meza urupfu n'ibyago ubitsinda abashaka ubugingo budashira nimumwizigira zabarengera muze mwese muze mwese dushengere mw'ijuru tuzimana n'umukiza muze mwese muze mwese dushengere mw'ijuru tuzimana n'umukiza tuzimuka tuzimuka mw'isi tugera iwacu aheza twubatse